Njyewe muri jenoside iyo mbona igikorwa nagiyemo cya jenoside cyo kwica abantu, ni abantu batatu. Twongera kwica umwana w'umugabo Segatarama, batatu mu bufatanye bwo kwica n'igitero nari ndimo. Kuko igitero nari ndimo iyo ntagiha imbaraga sinari kumenya buryo ki abo bantu bapfuye, ariko twarafatanyije turabica pe. Twagiye ku musaza bita Rwabuneza, tumaze kuhagera babasohora mu nzu ari abantu barindwi. Bamaze kubasohora mu ari barindwi, barabatwaye barabica, nta n'umwe barokoye. Turabica, nari ndi kumwe nabo ariko twarabishe, nta n'umwe waharokokeye. Wajya kurya bikakunanira. Twarahunze abo bantu bamaze gupfa, turahunga turambuka tujya Tanzania, tumarayo imyaka 2, ndagaruka. Ibyo twakoze byo nta gahomamunwa, si n'ibyo kuvuga. Abantu 8 kugira ngo bapfe, n'abandi umurenge wose ugasanga nta matongo masa, barazize akarengane, ntawe twatukanaga, ntawe twageraga, twarafatanyaga, twari tumeze neza. Ndabisubiramo nk'umuntu wari bihagaze hejuru, barapfuye pe, barapfuye, bishwe natwe, nta bandi bantu babishe. Njyewe niho nakiriye kubana n'abantu banyiciye, kuko badutumiye turi itsinda ry'abiciwe 20, batumira n'abishe bafunguwe 20. Dore ko niyo twahuraga twenda guhura n'abahungaga, ukagira indwara ya ruswa rusoka ikafatira mu mugongo ikagera mu ijosi, ibyo ntari bubashe no guhunga nk'uko nabyifuzaga, kikansokagura kikankubita hasi, nkarota yanyishe byarangiye. Abishe n'abiciwe baraduhuguye, bya bindi byose ubumwe n'ubwiyunge bwatubwiraga bingaruka mu mutwe ko kubaho kwanjye ari uko ngomba kwakira ibyambayeho nkababarira ababinkoreye. Babandi batumiye 20 harimo abishe umuryango, umugabo, abana. Noneho bambwiza ukuri, dusigaye turi 4, hari abandi 4 bapfuye. Ubwo simvuze abuzukuru, yari afite abahungu 6 bubatse aho hose hasigaye umwe n'atagira igisigara. Yari afite abahungu 6 bamwubatse ku nkike, hari n'aho hatagize igisigara, n'ahasigaye umwe, hari n'aho bazimye. Bakuru bacu bo barazimye n'abana babo, nsigaranye barumuna banjye 2. Muri aba 19 ndabuzukuru utabara. Gusa imva y'urwibutso y'Inyamiyaga irimo imibiri y'abacu 15, imva y'Inyanza iy'i Bugesera, abandi twabuze irengero. Nitwa Mukayiranga Esperance, nkaba nararokotse jenoside yakorewe Abatutsi muri 94. Iwacu hari hariya umuryango wa papa, twarokotse turi abana 2. Jenoside yakoranywe ubukana burenze hano iwacu Isimbi. Ntabwo wahuraga n'umuntu wakwiciye cyangwa wo mu muryango we ngo muvugane. Muri jenoside nyine abantu twarabishe, nishe umuntu njyewe umwe. Yasohotse mu kiliziya nyine nk'umuntu uhunze, tumwica turi abantu 3, twaranabyireze twebwe twemera icyaha. Uburyo n'abacikacumu mbega twari twahemukiye, twakomeje kugenda tuhura nabo. Nitwa Ntawiheba Ernest. Ntuye mu kagari ka Nyamura, umurenge wa Muyira. Muri 94 habaye igikorwa kibi cya jenoside yakorewe Abatutsi. Rero uko nabyitwayemo, nabaye umuntu wakoze jenoside, mfatanya n'abanzi b'Abatutsi, nanjye mba umwanzi w'Umututsi. Icyo gihe nagiye mu gitero cyahigaga Abatutsi, cyane cyane mu muryango wa Muhorakeye Florence, tuhica umukecuru nyirakuru wa Muhorakeye Florence ndetse na mubyara wa Muhorakeye Florence. Ubwo abo tubasigaho turigendera, dukomeza igikorwa cyacu turagenda. Twongera kwica umwana w'umugabo Segatarama, umuryango ukaba uhagarariwe na Mukanyonga Pelagiya. Icyo gihe icyo gikorwa nari nkirimo, nari ndi muri icyo gikorwa mfatanyije na bagenzi banjye. Twongera kwica umwana umusore witwa Simoni Ntabana Simoni, umuryango we uwuhagarariye ni Mukantabana Mariya. Abo bose niko nabasabye imbabazi mpagaze imbere yabo mbahendahenda, ndetse dusurana tubanye neza. Ejo bundi ngiye muri jenoside, iyo mbona igikorwa nagiyemo cya jenoside cyo kwica abantu, ni abantu batatu mu bufatanye bwo kwica n'igitero nari ndimo. Kuko igitero nari ndimo iyo ntagiha imbaraga sinari kumenya buryo ki abo bantu bapfuye, ariko twarafatanyije turabica pe. Hanyuma nyuma yaho rero warafunzwe? Njyewe narafunzwe. Nyuma yaho naje gufungwa? Nyuma yo kwica abatutsi naje guhunga njya Kibeho. Abandi bamwe bajya za Burundi, abandi bajya muri Kongo, njyewe ndasigara. Noneho baza kugota inkambi ya Kibeho, Kagame arimo ashaka kugarura abanyarwanda ngo bagaruke mu gihugu. Tugaruka iwacu, nje ngeze iwanjye ndafatwa ndafungwa muri 94 na 5. Nafunzwe, nafashwe 95 ku itariki 7 mu kagari 15 z'ukwa 5 95 njya mu prison centrale. Nayinjiye ku itariki ya 1 z'ukwa 9, mvamwo ejo bundi 2007. Namaze imyaka 12 mbega n'amezi 8. Hanyuma utashye rero byagenze bite? Ntashye ngeze iwanjye, cyane cyane imbaraga naje kuzihabwa nabo nahemukiye, bangirira neza cyane, baranyakira. Bamaze kunyakira banyereka ko ari abanyarukundo, icyaha kidakosozwa ikindi. Ntibanyakura, nari nzi ko bazanyica bihorera, ariko baranyakiriye bangirira neza. Noneho mbibonye ntyo nihutira kugira ngo negerane nabo mbone buryo ki nabasaba imbabazi. Imbabazi naje kubapfukama imbere, mbatekereza ibyo nakoze byose kuko nari narabyireze, mbasaba imbabazi. Baze barambwira bati twebwe tugomba kuguha imbabazi, ariko mwagize nabi, nubwo mwatugiriye nabi ntabwo twe twabagirira nabi nk'ibyo mwakoze. Twebwe tubanye neza cyane, turasurana, turabanye ku buryo burambuye bwose, n'imitima yacu irasabanye. Hari abantu bari muri gereza batinya, bavuga bati ubundi se nitujya hanze ntibazatugira nabi. Abantu bari muri gereza n'icyo bababwira? Jewe abantu bari muri gereza icyo nababwira ni uko bafungura imitima yabo bakayituza hamwe, bakirega, bakemera icyaha, bagasaba abo bakoreye ibyaha imbabazi, kuko imbabazi zarabonetse ziratangwa muri leta y'ubumwe bw'abanyarwanda. Jewe ndaho ndi muzima, ndi kumwe nabo nahemukiye, turasabana amazi, turahingirana, ndetse n'abageni turi karibu kubahana nitumara kugira abakwiye kurongora n'abakwiye kurongorwa. Nta mitwe nteka rwose, ndabivugisha ukuri mpagaze ku maguru yombi, tubanye neza cyane. Abari muri gereza bakwiye guhagurukira ubumwe n'ubwiyunge, bakegera bagenzi babo bahemukiye, bakabasaba imbabazi, bakubaka urwababyaye bafatanyije. Oya, ntari bagera hanze ntabwo bashobora gufungwa. Iyi leta ntigihanisha icyaha ikindi. Nibatuze rwose begera abo bahemukiye, basaba imbabazi, bazazibaha ndabibijeje. Abana bari kubyiruka rero ni ukubatoza nk'uko nanjye natojwe gusaba imbabazi, ngahinduka mushya. Nanjye ndashaka ko abana bacu bagira uburere bwiza, bakazakurana umurava wo gukunda igihugu n'abagituye, ndetse bakakunda bene data bampaye imbabazi n'abana babo, imiryango ikaba imwe. Ibyo ari byo byose bana mubyiruka, ibyo ari byo byose ntimukwiye gukora ibyo twakoze turi ababyeyi banyu. Twebwe ababyeyi ibyo twakoze ni bibi, mwe ntimuzabikurikize, ahubwo muzafate uburere bwiza n'ubuvandimwe n'ubunyangamugayo mubikurane. Nitwa Semazuru Emmanuel, nkaba ntuye muri uyu murenge wa Nyamirama, akagari ni Akarurambi, umudugudu ni uwa Rugarama. Ku itariki umuntu yaraje aratubwira ati witwa Karara yapfuye. Ese yishwe n'abamabandi, yishwe n'iki? Bati ntabwo mubizi. Batangiye ikora. Ubwo arigendera, turakomeza twikorera nk'ibisanzwe. Bigeze saa 8 igitero kiramanuka kije, duhura n'akaga, tubona no kwica abantu rusange, bica abatutsi, bavuza ibiruru, bagira gute. Waburije turataha. Ku bukeye ku munsi wa kabiri tugenda tuzi ko twaraye ku irondo tutashye, batoya ntabwo mutaha ahubwo ni mukate mucaho. Twarabikoze. Ku munsi wa gatatu nabonye akaga karenza kandi kaga kuva mbayeho nari ntanabona kuva mbayeho. Twagiye ku musaza bita Rwabuneza, tumaze kuhagera babasohora mu nzu ari abantu 7. Bamaze kubasohora mu ari 7 barabatwaye, barabica, nta n'umwe barokoye. Turabica, nari ndi kumwe nabo ariko twarabishe, nta n'umwe waharokokeye. Wajya kurya bikakunanira. Twarahunze, abo bantu bamaze gupfa turahunga, turambuka tujya Tanzania, tumarayo imyaka 2. Ndagaruka baramfunga itariki 11 97. Bamaze kumfunga bati noneho mugomba kuza kuburana. Tuje kuburana twemera ibyaha, nta kundi twari bubigenze, dusaba imbabazi. Ntabwo batubwiye ngo turaziguhaye, ntabwo bagize bate, ahubwo twaratashye. Twabyitaga gutaha kujya muri gereza, twabyitaga gutaha, ntabwo twavugaga ko tugiye hehe muri gereza. Dusubira muri gereza, igihe kigeze baratubwira bati rero mufate inzira mutahe. 2-3 mufate inzira mutahe, mujye kubana nabo mwahemukiye, nimva ibyo mwakoze mukiri mubane nabo, nta kundi byagenda. Twebwe twumvaga bagiye kutwica, ntabwo twiyakiriye rwose, twumvaga bagiye kutwica. Abandi tuti narone twaririze twemera icyaha, none turatinya gutaha. Uratinya se bigende bite? Dutahe nibatwica n'abandi barapfuye nta kibazo. Tutaha twamaramaje tuzi ko ibintu ni bibiri, niba twica turapfa, niba twihorera turabana nabo amahoro, tugerageze kumvikana nabo. Byarageye igihe kigeze, igihe baje kunsubiza muri gereza bari bankatiye imyaka 11, ndayikora ndayirangiza, ngaruka kuburana muri gacaca. Muri gacaca basanga imyaka bankatiye narayirengeje. Nuko natashye ngeze mu rugo, nta mucikacumu wangiriye nabi, nta bamubeshyeye, nta n'uwo nantutse, ahubwo umwe niwe wabaye intwara araza arambwira ati tebuka, tebuka uzusuhuze. Twamwitaga Rwanda Idomiyani, uretse ko ubu yasinziriye cyangwa se yapfuye. Ubwo ngenda ngo ese uriya musaza arampamagarira iki? Tekera ati ariko urabizi icyo nguhamagarira nti uti ndashaka kuguha imbabazi, nanjye ndazisaba. Musaza turababarana, amafaranga bari banciye indishyi arayansonera, ariko igihe ntabwo byari biciriye aho, nta nubwo byari rwose binankwiye. Dukomeza kubana, turabana, yaba icyo ashatse akaza nkamuha, ibyo nsabye nkamuha, ibyo numva kimbangamiye nkagera nkamusobanuza, akaba ari unsobanurira. Ahubwo abitwa abahutu bagenzi banjye twasaga nk'abatavuga rumwe. Kubera iki? Kubera ko nabameneye ibanga. Ubwo ami ibiraje ije yankoreye ibintu bidasanzwe, tugenda dufite ubwoba tuzi ko akacu karashobotse, baratwihishemo. Noneho uko nireze, noneho ni handi ndagiye, niba uko nabaye uwa mbere mu gufungurwa mbe n'uwa mbere mu kwicwa, uko byakabaye nza numva niyakire nta kibazo nubwo afite. Mpageze baduha inyigisho, izo nyigisho zirandyohera, aho maze kuzisobanukirwa neza dukora itsinda. Tumaze gukora itsinda babonye rigenda neza, baduha amatungo magufi y'ingurube. Ubu tugeze mu ngurube 18 zirimo zirunguka rwose. Amafaranga tutanga make 200 ya buri kwezi, ariko uragera ikibazo ukababwira uti nkeneyemo 5 bakabiguha, nkeneyemo 2 bakabiguha, nkeneyemo 3 bakabiguha. Nubwo buryo twubakanye, noneho by'akarusho turavuga rumwe, turasabanye, turanezerewe. Muri make ibyo twakoze ni agahomamunwa. Ndifuza ni rwose maramaje, ntacyo nshigaje inyuma yanjye, shaka kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge, kubasaba imbabazi. Ibyo twakoze ibyo ni agahomamunwa, si n'ibyo kuvuga. Abantu 8 kugira ngo bapfe, n'abandi umurenge wose ugasanga ni amatongo masa, barazize akarengane. Ntawe twatukanaga, ntawe twageraga, twarafatanyaga, twari tumeze neza. Ibyo bintu rwose byaratubangamiye. Abashoboye turabisabira imbabazi, abarokotse jenoside. Icya mbere ni ukwihangana, icya kabiri bagakomera, icya gatatu turabashimba cyane, kubera ko ntabwo twarabo gushima, nta naho twari kugira. Nubwo twabakoreye ayo marorerwa y'abantu 7, nakoze ibishoboka. Rero basaza banyu, abana bawe nitwe twabishe, urabihamya, wabisubiramo. Ndabisubiramo nk'umuntu wari bihagaze hejuru, barapfuye pe, barapfuye, bishwe natwe, nta bandi bantu babishe. Icyanshimishije kirenze, umva bagize ubutwari, bakomeza ubutwari bwabo, barangaburiye, barantekeye, nkakora bagateka, sinahiciwe n'inzara, sinahiciwe n'inyota, kandi njye naragize nte, narabica abantu mpava amahoro. Ndabashima, mbikuvuye ku mutima, ndabashima n'Imana yo mu ijuru yumve ko mbashima, bangiriye neza, kandi jyewe nari nabagiriye nabi. Ntabwo nari kugirirwa neza, ntabwo nari kugirirwa nabi, ariko ntabwo banyituye nabi, ahubwo banyituye neza. Abo mbibashima, bakomerezaho ubwo butware, bakomeze, ibisigaye Imana izajya igira ikibakorera kirenze icyo nakora jyewe. Aba twafungura ngo mbega bakoze jenoside bafite ubwoba, ariko nubwo bafite ubwoba bati ukumva ndetse hari n'utinyutse akavuga ati nta kundi twabigenza, twariyereza, ariko mbese ukumva aragonona. Mu by'ukuri babyumvishe, bakumva inyigisho mbahaye, bakumva ubuhamya ntanze, bakwegera abo turi kumwe mu itsinda, yaba umucikacumu uri mu itsinda, yaba interahamwe yakoze amarorerwa iri muri iryo tsinda, bakagira icyo babungura, kuko biraruhura umutima kandi biragarura abantu ubuzima. Abari muri gereza bari bazi ko Semazuru napfuye, ndi muzima, ndubatse, ndabyiruye, ndakora imirimo bisanzwe, umva ndafatanyije n'abo twahemukiye, turakora ibikorwa bikomeye. Turakodesha umurima tukawuhinga, tugakuramo inyungu, turoroye amatungo magufi, umva n'ibitaraza bigiye kuza. Ahubwo umuntu uri muri gereza ukaba ugifite ubwoba, ukaba ugishidikanya ngo baratwishe, ngo bari abantu amanyanga, ni ukubeshya, ngo kuki ntabagaruka, nta cyaha twakoze. Tuba twazanywe no muri gereza n'icyaha, ariko ubu nta cyaha tugikora, turacyanga urunuka. Twari ku gasozi gahanamye k'urugomo, ntabwo ari agasozi keza, kari agasozi k'urugomo. Icyacu twarangagwa no gutukana no gukora amarorerwa. None ubu agasozi twakamanutseho, twageze mu mataba. Dufite amataba mato y'urubyiruko rwacu, abafunguwe rwacu rwaba twakoreye icyaha. Abo bana turi kumwe kandi turubakanye kandi turazamurana, nta kibazo dufite hagati yacu nabo. N'uri muri gereza nawe yumva akumva aya magambo azayakurikize, hari icyo bizamumarira, hari n'icyo bizamwungura, kandi biruhura umutima kuruta guheranwa n'agahinda aho ngaho muri gereza. Nibihane bamaramaze. Leta y'ubumwe niyo guhuza Abanyarwanda, leta y'ubumwe niyo kunga Abanyarwanda, leta y'ubumwe niyo kutubumbira hamwe, tugakorera hamwe, tukubakana, tugasana ibyasenyutse, tukabyubaka, noneho bikagera bite, bigasubira uko byari biri cyangwa bikanarengaho. Nitwa Mukambaraga Jeanne, hariya mu Isibo y'Amahoro mu mudugudu wa Kinyoni. Ni ahantu hakorewe jenoside cyane, bahiciye abantu benshi mu kagari ka Gati. Niyo mpamvu njye mpita mu Isibo y'Amahoro Kagame yaharaniye, ni uko aho ntuye hari inzu ya fuwayi bayiciyemo abantu benshi bari mu gihugu. Ntabwo biba byoroshye igiye kuvuga ku kintu cyitwa jenoside. Mu mibanire yacu n'abatwiciye imiryango, abagabo, abana, ntabwo byari byoroshye. Ndetse no kumubona ntabwo twari tubanye neza, ndetse no kumubona mu maso byaguteraga izindi ndwara. Njye mu gihe cyose mvuze jenoside mpita ngaruka ku byabaye. Niyo mpamvu najya nkunda iryo jambo ubwaryo gusa n'urivuze turi kumwe. Ngo no gusuhuzanya byari mwari mubanye nabi? Twari tubanye nabi, uretse no kubana no gusuhuzanya no kumubona ku maso byaguteraga izindi ndwara. Nyuma haje kuza abayobozi bakajya batwigisha ubumwe n'ubwiyunge, batwigisha kubabarira. Kubyakira ntabwo byari byoroshye, ariko uko twagendaga imyaka yicuma niko twagendaga tubona ko ubumuntu aribwo buzubaka igihugu cyacu. Aho ami iziye mu kagari ka Gati, njyewe niho nakiriye kubana n'abantu banyiciye, kuko badutumiye turi itsinda ry'abiciwe 20, batumira n'abishe bafunguwe 20, dore ko niyo twahuraga twenda guhura n'abahungaga nkagira indwara ya ruswa rusoka ikamfatira mu mugongo ikagera mu ijosi, ibyo ntari bubashe no guhunga nk'uko nabyifuza, kikansokagura kikankubita hasi, nkarota yanyishe byarangiye. Abishe n'abiciwe baraduhuguye, bya bindi byose ubumwe n'ubwiyunge bwatubwiraga bingaruka mu mutwe ko kubaho kwanjye ari uko ngomba kwakira ibyambayeho nkababarira ababinkoreye. Babandi batumiye 20 harimo abishe umuryango, umugabo, abana. Noneho bambwiza ukuri, bitari bya bindi byo mu bwirege nk'uko babyumvise mu bisigo, bambwiza ukuri. Nakira ubumwe n'ubwiyunge gutyo kubera mi. Ubundi n'ubundi barigishaga ariko nkakomeza nkaba wa wundi. Ami rero niyo yadufashije, kuko mwarimu wacu yaradusuraga akakubwira ati guhora bagutera imiti, guhora uri ku bishinge, guhora ese ntiwamubabarira. Yarambeshye, nta kuri yambwije, byagenze uku, narabimenye, nararebaga, narumvise, byagenze gutya, ikusanya amakuru, bituma noneho n'abaragenda arabigisha, noneho bambwiza ukuri, imibiri ndayimenya ngomba gushyingura, imitungo ndayimenya, ibintu byose dusabana imbabazi, noneho tuba bamwe. Badusaba imbabazi, batubwiza ukuri ku byabaye bitari bya bindi bavuze mu bwirege. Rwose navuga ngo tubanye neza, kubera ko mu Rwanda kurwaragurika cyane, ariko bashobora kugenda bakabona imyaka yanjye yararaye, bagashaka upatana batanambona, bakavuga ati Jeanne ni mushiki wacu, bakaza kundeba mu rugo iwanjye. Kandi no mu mvugo zabo bagaragazaga muri Ami ko batabasha gukandagira kwa Jeanne, basabaga ko babazana iwanjye, babasabaga ko babatinyura kugera iwanjye. Ariko uyu munsi barizana, tubanye neza rwose, tubanye neza. Papa wacu yabyaye abana 19, yitwaga Gasiga, dusigaye turi bane, hari abandi bane bapfuye. Ubwo simvuze abuzukuru, yari afite abahungu 6 bubatse aho hose hasigaye umwe natagira igisigara. Yari afite abahungu 6 bamwubatse ku nkike, hari n'aho cyatageze igeze, hari n'ahasigaye umwe, hari n'aho bazimye. Bakuru bacu bo barazimye n'abana babo, nsigaranye barumuna banjye babiri. Muri aba 19 n'abuzukuru utabara. Gusa imva y'urwibutso y'Inyamiyaga irimo imibiri y'abacu 15. Imva y'Inyanza iyi Bugesera, abandi twabuze irengero. Abakiri bato twabasaba kwinjira mu bumwe n'ubwiyunge neza, bakakira amahugurwa yayo, inama zabo, kugira ngo bitandukanye n'ibyo ababyeyi babo bagiye bakora. 59 barabikoze, shingiye ku myaka yanjye. 73 barabikora, ababyeyi babo no muri 94 bagiye bigisha abana. Niyo mpamvu n'uyu munsi twabwira urubyiruko ngo bakire ibiganiro by'ubumwe n'ubwiyunge, babikunde, babe bamwe, tube bamwe, kugira ngo igihugu cyacu cyubakwe n'imbaraga zacu. Icyo nakongeraho, twashimira leta y'ubumwe n'ubwiyunge, twashimira Association Modeste et Innocent, kubera ko yaratuzirikanye igera n'iwacu ku Mayaga mu murenge wa Muyira, irasanasana, iraduhuza, itwicaza ku ntebe imwe, iratuganiriza, yigisha ubumwe, ijambo ubumwe. N'uyu munsi tukaba turigenderaho twarabaye bamwe. Yigisha imbabazi, gusaba imbabazi, kandi yigisha ukuri ko gusaba imbabazi icyo kumarira usaba imbabazi. N'ahangaha nyine habaye jenoside nk'ahandi hose uko yahabaye, umugabo wanjye nawe arayikora. Inkiko Gacaca zije zimukatira imyaka 26, yafungirwa i Butare ku Karubanda, niho ari. Gahunda ya Ikaze mu Banyu yatugezeho, iragenda igera ku mugabo wanjye muri gereza, iramwigisha. Ubwo yumva inkomanga imugeze ku mutima, yemera icyaha. Bwo amaze kwemera icyaha yandika ibaruwa isaba abo yahemukiye imbabazi. Noneho abasabye imbabazi nabo baravuga bati imbabazi turazimuhaye. Bamaze kumuzimuha, njyewe numvise ku mutima wanjye nezerewe. Ari hakurya hariya niho twahungiye, hariya. Muri jenoside nabuze ababyeyi bombi, mbura na mukuru wanjye, umwana wacu. Yishwe ndeba gahunda ya Ikaze mu Banyu mbona yagize umumaro. Twebwe abarokotse jenoside yaduhuje n'abantu bafungiye muri gereza, atwiciye abacu. Ameragira abigisha bemera kwihana, baricuza, badusaba imbabazi. Ubu ngubu umuryango wa Rukundo tubanye neza 100%, turafashanya, ndetse n'umudamu dufite itsinda tubanamo, duhana umubyizi, kandi nyuma yo guhana umubyizi turizigama. Ubu ngubu twiteguye kwakira abagororwa neza nk'uko twigishijwe n'Ikaze mu Banyu. Abagororwa bari muri gereza ntibatwishije, tuzabakira neza rwose. Nitwa Ngendahimana Vincent. Nyine bariya bafunzwe bakoze jenoside, bemeye icyaha, badusaba imbabazi, twebwe bahemukiye. Imbabazi twarazibahaye, twemera n'uko twakorana n'itsinda kugira ngo tugaragaze ubumwe n'ubwiyunge dufite. Uyu munsi baje kumpa umubyizi, nari maze igihe narahuye n'ikibazo ndwaye, nabyakiriye neza, ku mutima wanjye numva hameze neza. Nitwa Ndagijimana Vincent, nkaba papa wanjye afungiye ku Karubanda hari i Butare kubera icyaha cya jenoside yakoze. Ami yaje kutwigisha, igihe kiragera rero yandika asaba imbabazi Ngendahimana Vincent ko yamwiciye mushiki we. Vincent rwose ntabwo yigeze nawe azimwima imbabazi, yarazimuhaye. Nkumvaga yuko ari we wafungishije data tukaba tutari kumwe, sinari nzi ko yamuhemukiriye ngo amwicire, ariko aho akimariye kwandika asaba imbabazi nahise numva nturutse ku mutima. Gahunda y'Ikaze mu Muryango icyo yadufashije guhita tubana neza no kumenya uko tugombye kwakira neza abagiye gutaha bakoze jenoside, natwe kandi umutima mwiza, nta rwikekwe dufite, tutabafata nk'abakoze ibyaha rwose bahanwe. Nitwa Mupfasoni Disi. Muri iri tsinda turizigama tukanagurizanya, duhera ku mugabane w'amafaranga 200, turafatanije n'abo ngabo badusabye imbabazi. Nanjye wankoreye icyaha, ubu umugore we turi kumwe hariya mu itsinda, mbona ari nta kibazo gihari, bose ubu twateranye turi hamwe, twaje kumuha umubyizi. Ugize ikibazo turaza tukamufasha, tugaragaza ubumwe n'ubwiyunge, nta mashyaraki turimo, nta matiku. Mbere twarebanaga y'ingwe tuzi yuko tutazavugana, ariko umufatanyabikorwa wa Mi yaraje araduhuza, batugira inama, none ubu ngubu turi bamwe. Turasabana, turasangira, turatumirana. Reba nk'hariya ahantu tumukubitiye umubyizi, mwabonye ubona ukuntu hangana, ni hanini. N'ubu ejo bundi yakoresheje ubukwe, nta wundi yagiye kureba hirya, yambwiye ati tuzajyana mu bukwe bwanjye i Kigali, na data naza nzamuhita muzana ko uyu muvandimwe mubwire ati papa ye, uyu muvandimwe bamye dukorana neza, aho usabiye imbabazi nkamenya icyaha wakoze, bamye dukorana neza na n'ubu turi kumwe. Abantu bakoze jenoside bari muri gereza, Ami yatubwiye yuko bagomba kuza tukabana nk'abavandimwe, tudakwiye gukomeza kubareba nk'abagome. Turiteguye n'abandi ko nibaza tuzabakira neza. Nitwa Mukayiranga Esperance, nkaba nararokotse jenoside yakorewe Abatutsi muri 94. Iwacu hari hariya, umuryango wa papa twarokotse turi abana babiri. Jenoside irangiye, kubera ko nari mukuru nza gushaka umugabo. Maze gushaka umugabo dutura kuri kariya gasozi. Mu buzima busanzwe twabayeho mu buzima buruhije. Inzu yanjye ngiyi ifite ibyumba 3 na saro na korodori. Mbona aho gushyira ibintu, mbona aho kuryama, n'abana bakabona aho baryama, turisanzura nta kibazo. Nitwa Mukaruyonza Patricia, nkaba ndi umukangurambaga mu bumwe n'ubwiyunge. Jenoside yakoranywe ubukana burenze. Hano iwacu Isindi ntabwo wahuraga n'umuntu wakwiciye cyangwa uwo mu muryango we ngo muvugane. Ami niyo yadutinyuye, ariko uko bagenda batwigisha impuhwe zagiye ziza. Uragenda ukajya iwe ukamusuhuza, mukaganira, nta kibazo pe. Uwansabye imbabazi turi kumwe. Jye nitwa Nyandwa Aloys. Jenoside yari ifite ubukana cyane kubera ko Isimbi ni ahantu hari hateraniye abantu benshi, Abatutsi za Nyamirama barapfuye muri jenoside. Nyine abantu twarabishe, nishe umuntu njyewe umwe yasohotse mu kiliziya nyine nk'umuntu uhunze, tumwica turi abantu batatu, twaranabyireze twebwe twemera icyaha, uburyo n'abacikacumu mbega twari twahemukiye, twakomeje kugenda duhura nabo tukaganira kugeza ubwo. Ubu ngubu AMI yaje kuduhuza dukora amashyirahamwe. Iyo ndebye mbona inyigisho za AMI kuvaho zaducengereyemo zaradufashije ku buryo tubona nta kintu cyo kwishishanya dufite. Ntabwo ubu wahura n'umuntu ngo yirukanke agutinya, ntabwo waba wiriranywe n'umuntu uza mu busabane nk'ubu ngubu ngo nimuza guhura mu mwanya nakubona yirukanka. Nitwa Ngarambere Veriane, umwaka w'1994, ubwo ubuyobozi bubi bwadushishikarizaga kwica Abatutsi. Icyo gihe nari mfite imyaka 39. Batubwira ko tugomba kwica Umututsi aho ari hose, dukora ibidakorwa. Twagiye tubahiga mu bigunda aho babiswe n'abandi, ugasanga barahigwa, turabica. Twaze gusanga rwose twaragiye mu twaribeshye dukora ibitari byiza. Nyuma ya jenoside naje gufungwa, atirwa imyaka 17. Imyaka naje kuyikora ndayirangiza. Ni ukuri ubwo nazaga mvuga ngo ubwo nakoze kiriya cyaha nta muntu uzongera kuvugana nawe, ariko icyanshimishije ni uko abo twagiranye ikibazo bahise bambwira bati ibyabaye byarabaye, tugomba kubana amahoro tukiyunga. Abo nakora ibyaha turanaturanye, ubu nta kibazo, n'abana bacu barakundana, babanye neza, turashyingirana tugasabana, cyangwa se n'inyana yaba yarwaye bagenda nkayimufasha tukayiha imiti. Muri rusange tubanye neza. AMI itaza kuza n'ubu ngubu nta cyari gukorwa, kuko buri muntu yumvaga ntatinyuka kuvuga ibyo yakoze, yumvaga ko uwo yakoreye icyo cyaha nawe ari muhinduke akaba yamwitura ibyo yamukoreye. Ariko AMI igenda iduhuza, ariko twarebanaga nk'imwe nkumva nta n'uwatinyuka kuvugana n'undi. Ariko nukuri AMI yaraduhuje, ubu ngubu wacitse ku icumu iyo duhuye banyishimiye nanjye mwishimiye. N'uru rutoki ubu ndimo gukonorera kugira ngo rumererwe neza. Ni umuntu udafite intege wacitse ku icumu, ndimo musada ngo insina zizakunde zigire umusaruro. Ubu abarokoze jenoside n'abayikoze, ubu intero ni imwe dufite mu Banyarwanda, niyo gufatanya tugahuriza hamwe kugira ngo ejo tuzagira igihugu cyiza kizira urwangano, kizira urwikekwe. Gusa ikindi nongeraho nshima ni iyi leta y'ubumwe dukorana nayo, kuko nk'ubu iyo ndi mu busabane nkumva numva narabohotse umutima, ntabwo numva nta kibazo mfite. Nitwa Sanzabagarwa Venuste. Jenoside ibaye twabyivanzemo nyine, natwe dukora ibyo byaha. Nagiye muri gereza kubera uwo musaza witwa Rutuku Dawudi n'umukecuru n'umugore we witwa Kamubirigi, ubwo nyine twari tunaturanye, ubwo nagize uruhare rwo kumwica nyine. Ubwo ngubwo nanjye banshinje icyo cyaha, naragifungiwe imyaka 15. Nasabye imbabazi uwo nakoreye icyaha, imbabazi nawe yarazimpaye, none ubu ngubu tubanye neza, kuko twaje abo twasanze bakatwakira neza, yaba abaturage, yaba ari abarokotse jenoside, yaba ari umuryango wacu twasize, batwakiriye neza. None n'uwo nakoreye icyaha, kubera inyigisho twigishijwe muri gereza, twigishwa na AMI, batubwiye ukuntu tuzagenda tukabana n'abantu, twarabyumviye turaza koko tubijyamo, babidufashamo, turiyunga, ubu turi abavandimwe rwose nta kibazo dufitanye. Umuryango wa AMI rwose natwe turawushima cyane, kuko yatugejeje ku bintu byinshi cyane tutabonaga ko tuzageraho. Nitwa Ndungutse Boniface. Jenoside yarabaye, njya mu gitero cyishe Rutuku n'umukecuru wa Rebani. Nyuma rero gacaca ziza kuba, noneho nkereze muri gacaca baza kunkatira, ndagenda ndafunga imyaka 15. Maze kugera muri gereza haje kuza abantu batwigisha ikaze mu banki. Mvuye muri gereza naraje ngeze mu rugo nsanga nta kintu mberaho, nta gatungo, nta kireka da, ntacyo natoragamo kubera kutagira agafumbire. Tuza guhura n'uyu muryango wa AMI tugejeje no ku gatungo. Rero byabura ndakura ndafata agafumbire nkagenda agafumbira nkeza. Urabona ibishyimbo bya mushingira bishaka agafumbire, ibijumba bishaka agafumbire. Unararibonye nk'abo twahemukiye nabo twasabanye imbabazi baraziduhaye. Itungo baduhaye iyo umwe adahari undi araryanura. Gahunda y'ikaze mu bantu twigishijwe muri gereza yagize umumaro, kuko twageze hanze dusanga buri muntu wese.